nagenda nagera ku ishuri kintu cyane ndatangura fatinga kandi tushanyemo imodoka eh nagera mu rugo amwira ngo tureke ibyo twize bagasanga imodoka amatwi bakakurura iki usari gye nitsa rero kigeze kugira gutya turabana tujya arabana nyine twaje kwa kuno mukina udushaka kuba boroza aho tinatwe riko tugomba natwikorora aho gukora dusanga ntago twazabona hano tuvana inka aho bota riko rero niko tujye gushaka ahantu natwe ducirira imbwa hano aho ari imbwa ari yabwaguye tugenda tujya kwibibwana buri wese ufite ibwana wese umwana agenda agifata ikibwana kiba kijyana twagiye mu murima w'ibishyimbo murimo bose ibishyimbo byari bimaze nk'ukwezi ubona nyine byari bitangiye kuzana umushogoro wawe turagenda byose byose dushyira hasi ngo tugiye kubakamo inzongo z'imbwa umurimo wose wose tubishyira hasi ibyo twe twatatse twese ubu twavuga ngo iyi migambi cyangwa se habwa ikuzo sibyo za mbaraga iyo utamba hafi murengezi mba naramanutse ngikuzimu wemeye kuza kundwanirira utwo tuntu twose ugenda ushyira mu ntago ubundi ntabwo twe ni ibintu bisaba ubundi buhanga ni ibintu bisaba umutwe wawe kuzamura hejuru izi mbica ko nako yari girlfriend wanjye mu minsi yashize ibihe byiza rero kuri wowe ukurikiye iFilms TV Rwanda nizere ko wamaze gukora subscribe rwose kugira ngo ugikomeza urebe ibiganiro tukugezaho ndetse n'ibindi bintu byiza byinshi bitandukanye tugenda tubagezaho nizere rero kumeze neza nawe utameze neza icyambere ko buriho nicyo gishoro ibindi byose burya tubibona nk'inyongera bigusaba gukora cyane ndetse ukabishyiramo n'imbaraga kugira ngo uzagire ikigeraho deni ndabeshye ntabwo bishya fasi oke nk'uko rero mubibona imbere yacu turi kumwe na deni yashize iminsi myinshi tutaganira ongera usuhuza abantu badukurikiye natwe tukwakira mu kiganiro murakoze cyane nongeye gusuhuza abantu bose tutari duherukanye ndabaramukije amahoro y'imana abandi namwe peace deni haba njyewe ndetse n'abakunzi ba iFilms TV Rwanda twari tugukumbuye deni yari aherereye muri ino minsi kugira ngo sinange sinari mbakumbuye nange nari mbakumbuye ntabwo twari duherukanye hashize igihe ariko ni amahoro nizere ko namwe muri amahoro deni ibintu ni amahoro rwose gerageza use nk'aho wongera usuze ba bantu bakunda deni muri bwa buryo bwa deni ubona ko na Denis bamukunda uburyo bwo kubasuhuza se bamenyereye se uburyo bwa gihanzi navuga nti za mbaraga zose zandwanyaga waziribatiri gorogota ndetse n'ibisigisigi byazo ubu nta bubasha bigifite imigambi n'ibindi deni rutangiye kudushyira mu mwuka kuko hari se nange nka mari turakomeza tujye mu mwuka deni nk'umuhanzi noneho ubu deni mu myaka ibiri itatu ishize na deni uno munsi batandukaniye deni mu myaka itatu ishize na deni uno munsi baratandukanye cyane kuko ibikorwa nari mfite icyo gihe n'ibyo mfite ubu ngubu hari icyahindutse ubwo ndavuga mu buhanzi bwanjye icyo gihe ibihangano nari mfite n'ibyo nari mfite ubu ngubu byarahindutse birumvikana ko ubwo ngubwo nanone n'abakunzi nabo nari mfite icyo gihe n'ubu ngubu hari abashyashya baje buri munsi njye nabona abantu abanyandikira bampamagara bambwira ati nagiye gutya ndi kureba TV ndi kureba kuri YouTube numva ndagukunze ibyo ni ibintu biri munsi ukaba hari umuntu uwo munsi wabonye urumva ko ahubwo si n'imyaka itatu ishize ahubwo ushatse wamuze uti ahubwo Denis w'ejo hashize n'uyu munsi kandi ibyo ngibyo urumva bikaba ari ikintu kigutera kuraje kuko ubona ko utakuriye ubusa ubona ko ubutumwa uri gutanga buri kugenda bujya kure muri komantere Denis akunda kubona komantere ziza ziganje cyane ziba zikubwira iki ziba ziguhe ubutumwa komantere nkunda kubona rero izaba indirimbo wenda naba nakoze arizo kuri channel yanjye izaba indirimbo mba nakoreye abandi kumante nkunda kubona bavuga uti hano harimo creativity hari
hari ikintu gishaje tubonye mu hano barambwira ati Denis kwabonye mu ndirimbo imwe suwe tubona ubuta mbugumba akambwira ati courage tushaje utarikunda dukunda kurya ibintu bya bira birimo creativity dukunda uburyo uhindura uhindura injyana kandi ukayihundura nabwo umwimerere wawe udatakaye ugakomeza kumva bwa buryo ariko abantu bahoze kubona iyo imwe iyo kintu nizo kumatera ndakubona kandi nkumva zirashimishije sinzi nimba ari ngiye gusuri kwibona abadukurikiye bona ko Deni nuko twavugaga mu myaka 2-3 ishize ukuntu yari ameze muri uno munsi wabona ko no mu biro hari ikiyongereye narakoze narashaje kigenda nta neza imyaka 18 unagize imyaka y'ubukure urabona ko Deni rwose yarabyibushye cyane nsigaye nubatse Nene nabana batanu wabyaye cyaga ni mu bitekereza. Bitabana batanu nabyaye ndavuga mu buryo bw'umuziki ariko eh hari abahanzi bageze gutya bavuga ati ngo ndabe inspira turafatanya ngo mitavuga nta bigero mbaye abana banje. Urumva rero ibyo Deni yavugaga nagabeshya no nababimukurikira akavuga bati ibyo duha biradufasha biratwubaka biratubyibushya anako byahereye kuri we biramubyibushya cyane. Deni mabona ko rwose ari kurya neza. Mba dubatse mfite abana batanu. Umugore ntabwo araza. Nahereye ku bana umugore n'abazahitaza. Urumva rero uburyo Deni yabikozemo yahereye ku bana uranga umugore azaza nyuma mbwiye n'abana bari mu nzira bidatinze ndabaha invitation ubwo rero abantu mukunda Deni mutangire rwose muhanagura agakweto n'agakote mumve ko Deni adufitiye gahunda mugategure akweto agakote mugahanagure ibintu byose birahari ni vuba ntimuzarambirwe mwebwe abantu mudukwikiye rwose ntimuzarambirwe cyangwa se ni bazangaye gutinda ntibazangaye guhera Deni ndi umwe mu bantu bagukurikira ndetse banakurikira ibikorwa byawe umunsi ku munsi Deni ubushize twaganiye ku muziki ni umunsi wenda turimo turasa nk'aho tuvuga ku muziki ariko ubundi Deni nkawe umuturusha uzi Deni wa nyawe Deni afite impano zingahe je ne sais pas ariko impano mfite se impano okay ahubwo mfite ibyo nkunda wenda abantu ushaka ngo ubyite impano burya impano nonone ntabwo impano nshaka ntabwo ndazibona ariko ari byo nkunda wenda bijyanye na talent cyangwa se njye nkunda ibintu by'ubugeni aba arije wenda akunda kuvuga talent impano abantu bagahita bumva wenda ibintu bya art cyangwa ibintu by'ubugeni so ibintu wenda bya art nkunda cyane cyane mbere nkunda music nkunda gucuranga ibintu byohera nkunda kuririmba ibintu byohera nkunda guhimba ibintu bikora bikantu byohera nkunda producing bikantu byohera nkunda nyine no kujya ahantu ari kuririmba nabyo bikantu byohera noneho ikindi nkunda gushushanya iyo ndi kubikora nyine ari concentration bima hari indi monde binterekamo iyo njye gushushanya nicyo okay nkunda ku ari je ndende mu gushushanya hano haza umuntu arambwiye ati yaraje kundeba yaje gukurenda gutwe ndirimbo noneho arangije arambwira ati se uranashushanya ndabona nyine bise ndashushanya areba mu rugo nyine amatabla hari areba n'ibyo ndi gushushanya ubwo ataho ubwo wowe warayobye wagombye kushushanya gusa ubwo impamvu sibyo nanjye nabwiye ntabwo mbeshye rwose ko ngiye ngeze nyine mu gushushanya umundi gushushanya nabyo nakoze mbere ya musique nyine umwana byuka nyine umwana ngiye nabonaga ikintu gutya nahitaga agira nkata ngishushanya ntano nyirebe nyine nka kwa kundi nkabona nayo nagiraga ngiye ku ishuri nkabona nk'imodoka nagenda nagira ku ishuri ikintu cyane ntahura fata imigenzo ishushanyamo imodoka najya mu rugo ambwira ngo tureke ibyo twize bagasanga imodoka amatwi bakakurura gushushanya rero ikintu mbikundira ni nko guhimba muri muzika nkunda guhimba kurusha ibindi byose kurusha gucuranga kuko bituma ntekereza uwaravuze ngo Deni nibwo nongera kubona Denis uwari we bituma njya mu yindi monde nongera gufunga amaso nkatekereza hari ikintu bita imagination uva muri monde rero ukajya muri monde desidere reka tuvuga ugatekereza niba ari nka pasi ngiye gushushanya sibyo hari pasi wanyabino ntuhagiye kuba kopi hari ikintu umuntu azaza akabona pasi
cyangwa kuna bunchwa guhimba haguhimba indirimbo umuntu utakuza akajya kwimagine pasi n'umusore meze gutya bigusha gutya pasi agenda gutya pasi akunda kuvuga make pasi n'umusore utuje n'umusore rwembre utuntu nkutwe ngutwe sibyo no gushushanya rero nubwo utekereza umuntu amushanya gutya izuru rye rimeze gutya umuntu akabona kopi gutya sibyo akavuga ngo ni kanaka sibyo nshaka kwereka igishushanyo katuvuga kuti uyu ni kangaka nyamara iki gishushanyo si ahubwo ni kopi yawe none iri gushushanya rero ibyo byose bifite mutwe gutya ugatekereza none hari ukuntu uyu wende bimaze gushushanya cyase kuririmba ushyira mu bugene bwawe cyavuga kuti pasi namubonye wenda iyo pasi ajya ku mukobwa ndetse ntagira n'ugire ngo ushyire imirimo y'abakobwa ngo ushyire imisatsi nkwambika amaherena ni ibintu ni biri mu bitekerezo ariko bitari reyere none uko iyo concentration rero nyine uratwarwa ugishobora gushushanya guhera mu gitondo ngeze kubibwira abatipe rundi barambwiye bati se ni gute banzize mu rugo ndi gushushanya mu gitondo saa mbiri abagaruka nimugoroba saa kumi n'ebyiri basangaho nice sinigeze ntafa ahubwo ati se bishoboka bite njye numvaga ntabwo nananiwe numva icyo gihe umubiri ntabwo ubitayeho ubu cyo ubutegera ni icyo ubuhanye imbaraga ni ibitekerezo hano umuntu ushobora no kurya urwara ntubyumve kuko umubiri umeze nk'uwagize gute wamaze wawuvuyemo wageze mu bindi se iyo konsantarasiyo ndayikunda cyane icyo kintu gituma nkunda nyine ibyo bintu bibiri byavuzwe ruguru ugushushanya no guhimba deni ku bantu badukurikiye sinzi mu mpano navuga nzi harimo kuririmba harimo gushushanya harimo guproducinga indirimbo haba audio haba na video sinzi umva harimo no gucuranga deni ufite impano nyinshi muri izi mpano zose impano yakugoye kugira ngo wumve wenda ugeze aho ushaka wenda step yose umuntu washaka nawe ikahita yigeraho ariko byibura hari aho wumva hari aho ugeze muri izi mpano zose niyo yakugoye cyane ni izi mpano zose rero okay ntabwo navangiye ngoye cyane ahubwo ikintu nge namenye kijya kingora n'abandi bose si wenda sinange gusa muri domaine zose buriya igikundi ikintu kikugora ni ugutera ntambwe ukakigeraho igihe byose ni ntabwo icyo nabaje gutera namwe nkugiye ntabwo kigeze kingora ndabyibuka njya gutangira gukora ibintu by'amavideo numvaga bidashoboka ariko nabona ibintu kubikora uburyo gutwara kamera nkabona nafata nka telefone ngiye gukamera ngiye kubona gufata akantu nkabikora nkabona birakunze none uko wende kwa kundi gukunda none kureba iby'abandi bakora nari wenda nka proje runaka nagiranye n'indi nkavuga nuko ahantu agakura gutya byakabyiza nkavuga nuko nanjye nzagerageza umunsi umwe ngo njye kujya gukora ibintu by'amavideo byaragoye nyine kujya ngo mbijyemo ntabwo nabyumvaga ariko ubwa mbere nkibikora nahereye mu kweditinga nafata udufoto nkafata utuvideo dutandukanye ikintu cyagiye kingwa no kumenya apulikasiyo ubu nagenda akoresha ziba zari nyinshi nyine ariko nyine kugira ngo basi baje kugera ku ya mbere ndagenda nikoraga ikintu nkakora amakosa najya kuraninga bikanga nkatangira indi bika ari proje mbere editinze n'indi hari indirimbo nakore kuri simple yitwa uhoro nyine impuhwe hari video lyrics twakize kuri YouTube niyo proje mbere editinze nakuntu nayirayeho ufite ubu ngubu uyimpaye ntabwo nshaka kwimaraho iminota 30 ariko icyo gihe nayikoze umunsi uhera mu gitondo ngeza nimugoroba nyiraraho ndi kubikora bipfa kandi ari ibintu nyine ubona bitoto ariko bigeze ngeze amahirwe gutyo ndabigikora rimbye icyo gihe baraye bavuga ati indirimbo igeze ahubwo ntibiranje bamwira araryama arasinzira cyane mu gitondo bavuze tegeze he cyakuza kugwa amahirwe icyo gihe yari byakunze ndaplodinga indirimbo iragara banayikunda bakavuga ati ntabwo watubeshye ko ari iya mbere ukoze ahubwo iyo ngiyo ni iya kenshi ikindi cyangoye ni uku kujya kumenya gukoresha amantuza ama gupayintinga kugira neza gushushanya nzi gukoresha crayon bike ariko nkabona uburyo wapayintinga ikintu nkavuga ngo se koma bishoboka bite abantu gute zo washushanya umuntu undi irangi akaza no hari ukuntu ari degradation mu marangi ufata irangi rimwe ukajya mu rindi ukava mu bururu ukabona ugeze mu bururu bwerurutse ugahita ukajya mu mweru ugahita ujya muri wenda ujya muri oranje ugahita winjira mu mukara ntabwo ntabwo ndi kubibona kandi nyine ukaba utafata ibara rimwe uvuga uti iri ni iri ntabwo ntabwo bishoboka okay none rimwe njya ahantu babyigishaga njya gukora short course nuko ndagenda baranyirigwa amasomo
umunsi wa mbere nabibonye nyine wa mbere nabibonye nahise painting igishushanyo abantu iki gihe ni kwa kone nyine no mashot courses ufata amezi atandatu nge nageze none arakererewe nageze abura amezi abiri ngo basoze baranyange nabwanje ngiye bicyo nshaka ni principe gusa ni mona binaniye muzahita munyirukana ndaje gutangira ubutaha avuga ati n'umwarimu arambira tuke gwe ntiwica hano turebe ndicaranda riba insanga kiri bayishoje namwitse byo nakoze na kiri barabishimira avuga ati tuke waza ukabureba niba nibwo yagerageza ne buryo wa painting ndareba ndavuga ntukire kangirageze type twikana avuga ntise kugira ngo degrade irangiye urugendo rwute avuga ati bifata rimwe ushaka kuvamo n'indi ushaka kujyaga ukaryanga ubundi ugafata bros ukagenda ugenda usa nkuzimanganya ubwo icyo gihe noneho agenda yivanga vanga ukuntu okay bitafata igishushanyo cyo ndagipaintinga ni painting mu munsi umwe n'ejo mba nakirangije nkizana bavuga ati wowe rero ushaka kuri maneko wowe igishushanyo twebwe ntago turagerayo ntituzi uko tuzanakigeraho igihe ndumva byikana ashushanyije ibishushanyo bibiri nta nubwo nigeze nkamara ukwezi nyine mezo nagomba kwiga nahize ukwezi kumwe mpita nyine ndavuga nabyo nashaka nabibonye nuko nyine turangiye gufata certificate baduhaga nuko ndabandika ni okay nagiye twagiye kudefanda ibisho nashushanyije ibishushanyo bibiri n'icyo twakuriye defense nuko nyine mba ndahavuye gutyo mu kwezi kumwe ubusoje kwiga ufite nyine gukira avugaga ibintu by'impano ikikugora ni ukugera ni ukubasha kubona ukigusobanurira icyo cyonyine gusa naho ubundi iyo bakigezemo ugasobanukirwa nyine kuko babiri impano yawe ubikunda bita byikora ndabyibuka njye no kwiga gucuranga uwangije gucuranga nayo umunyeshuri niga mu wa mbere niga mu wa kane yangije umunsi umwe agarutse nyine asanga utu nagiye nishabikira avuga toke ikomereza n'ubundi bindushye nuko nyine njye nagerageza kwiga wenda handi njye nabihugura okera ama videos kuri YouTube kareba ama technique anyuranye kugira nibigura gutyo ntabivuze ngo ububize ukira n'undi kugira nibigura ariko binyuranye no kwavuga ngo niga buri kanya buri sagonda numva nanone ibintu bya talent cyangwa se art bisaba pratique cyane kurusha theory then n'umwe mu bantu bashobora kuba bafite umutwe cyangwa se impano yo gufata vuba fata vuba se kuko ntigeze niga byose ngo njye kuba umuganga okay wenda ntago navanye ngo mfata wenda bigoranye ariko ndagerageza gusa icyo nabonye nanone biterwa n'icyo ukunda ndabyuka kera twiga secondaire twiga baduhaga biology ntago nakundaga biology ariko kuko nakundaga amanota navuga nti ngiye kujya mbona amanota umva ujyana nyine uvuga uti hari isomo mwamwiga ukabuze uko utazabona kimwe cya kabiri ubwo rero kikajya gushakira muri biology ngiye nzabanamo 18 kuri 20 ubundi ngire gute wenda uyu munana gihahandi ntago nyine nakundaga kugera kwa byandi uvuga ngo umuntu ngo niga kayi ntago nabikundaga ikintu nakundaga cyonyine ni ibintu nyine nakundaga kujya gusoma nyine ibitabo nabwo nyine bijyanye na art cyangwa se ama histoire nibyo nakundaga cyangwa njye kureba n'ibishushanyo nibyo nakundaga wowe ni nkiga kujya nibonera amanota nagira muri music nkavuga nti ahangaha ngomba kuyitondera ubundi kindi nakundaga ni physique kuko physique nkurikije uko abaga imeze hari isano namuntu gifitanye na art ubwo rero byo gufata mu mutwe byo rero rwose naba nkubeshye ngo mfata mu mutwe wapi ntago mfata mu mutwe ku bantu mudukurikiye murebe ino studio ya Deni Art Studio turimo ibishushanyo birimo bitandukanye ama painting arimo uburyo idesigninze ni Deni ni touch ya Deni ese wowe udukurikiye wabiha amanota nga Deni kadore kuri wowe urebye uburyo ki studio yawe ikozemo uburyo idesigninze nibyo twavugaga ubwo duhera ku bushize n'uyu munsi hari icyahindutse kinini cyane wabiha amanota ngahe nkawe nakiye amanota wenda nka 50% kuko hari ibindi byinshi nyine hari byinshi nshaka kuzahinduraho nyine hari nyine hari uburyo nshaka nyine hari look nyishakaho hari look nyishakaho itari ingiyi tu okay wenda hano gutya ntacyo bibaye ariko hari look indi chaka irenze ingiyi mvuna kya 50% tu okay nabwo nago nigeze nkorera ubusa nyine no kwibonye wenda ukubura bishimye ayo nayo namanota nabwo we wabihanga ku bwanje ngiranyije no kubushiza aramezi nabwo hari heza hari nko kuri 30% kuri munsi ku bwanje na hanga 70%. Mane gusugo ibirongo yose aturutse hera kuko harahindutse cyane ku muntu
ufashe ifoto twadufite imbere ugafata ni foto y'uno munsi na ahantu babiri hatandukanye bivuze ko wahahaye umwanya uhagije. Okay, so umwanya uhagije ndavuga ariko nyine kugira ngo ikintu nyine tuvuge niba ari studio studio ni yaba artiste ugomba nyine kujya mu ntese ibonye asange nyine kuko ahita yiboramo umwaritiste. So ibyo rero biragoraye cyane, nta mufundi apfa kubona azari gukorere ntawe umufundi cyakora no kuzakubitirirange gusa ibindi nyine ikindi abantu dufite wenda babasha kudekora ama studio inaha ntabwo ari benshi, ntabwo ari benshi wenda n'abandi n'ubonye ubusanga niba ari umuntu uri hejuru cyane ugasanga bishaka kugora. So uri ushaka nk'uryama nk'ayo uragenda ukicara nyine ukara kuri YouTube ukavuga uti babikora bate nawe ukagenda ukabikora ukarwana byo nyine bikakugora ariko yanwa bivuze ni wenda mu minsi iri imbere nko mu mwaka umwe wenda none ushaka kuzaza ugasanga ukagira ngo usaha ukagira ngo urayobye ku buryo rwose buri hantu hose aho urebye hose kuri sama wasaje usanga hari ikintu cy'ubugeni. Denis dusa nk'abakomeza noneho ubu Denis mu rugendo rwa muzika Denis ahagaze gute mu rugendo rwa muzika kugeza ubu Denis ndo muririmbyi muri muzika vandetse mperetse no gusohora indirimbo hamwe n'abandi baririmbyi ba professionals bo muri Catholique akwiso bo gusa ko arimo n'undi n'abandi baririmbyi babiri bo mu itorero mu muvandimwe w'abarokore arimo nujya kuri YouTube kireba uzatubibona ariko 85% % ni abakatolike. Iyo niyo proje mperutse gusohora ubu ngubu abantu ari kuyumva bari kuyikunda bari kuyishimira. Ikindi hari n'izindi proje ndi gutegura ndazifitemo hano ndi kuzeditinga vuba bidatinze rero nazo zizaza nari kwa gusohora indirimbo yanjye ngiye bwite ndakeka ari mu ashize amezi agera ku 8 hagati aho ngaho ubundi kumwe na kora sample Kicukiro niyo ho mbariza ku bundi ni mu muryango wanjye muri kora sample rero n'undi mfite morore yo kwigisha indirimbo n'ubundi no producing indirimbo za korali no nyine no kuyiba hafi kugira ngo making sure ni ibindirimbo ya kora sample igeze hanze ari igitonore kandi ari urwembe kandi ari umwimerere rero Denis muri iminsi nuko ngo ukahagaze hazaza rero izo proje ziri imbere muri iminsi nuko namaze kubikubwira hari nari maze iminsi maze kongo nkubwiye ariko bigiye gukurikira ubu ngubu hagiye kugara agiye kwiganda cyane Denis ndavuga wenda nk'ukuri cyane yanjye nari narabanje gusa nk'utabyihutisha ko hari amasomo nari ndimo ndakurikirana hari amasomo nyine kwiga buri munsi no guhozaho navuga nti kandebe kuzajya mpa abantu produce imeze neza ubu ngubu rero ubwo ndi kubyinjiramo neza ngiye kubategurira album ni kubategurira album ntekeza ko izajya inasohoka buhoro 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 bunoneho umwaka utaha nzabaha igitaramo cyo kulonshinga iyo album izaba ari inshuro yanjye ya mbere nkoze igitaramo ubwo ndabasogongere mbameneye ibanga nzahera kuma audio ndi kuyakora ubu ngubu hanyuma nkurikizo ama video igisohoka nk'ebyiri mu kwezi cyangwa simwe hanyuma wenda umwaka utaha kwenda kugera mu mpera nzatugura uburyo bwo abantu bagiye bansaba bavuga ati turashaka igitaramo cyawe bwihite wowe igihe bizaba ariko hagati ngaho na kora simple umuryango undimo abaduruka kumbona kuri stage bazambona mu kwezi kwa 12 kuno mwaka ku itariki 11 muri Kigali tuzaba turi kubakorera ibintu bitari byabaho nari mu mateka y'iki gihugu no mateka ya Afrika no mateka y'isi igitaramo kizaba ku isoko so kwenda si igikabyo hari uburyo turi kubitegura abantu bari basanzwe bakunda kurikira ibitaramo bya music classic uburyo turi gutegura bazabona ko hari indi change hari indi touch iyo uzabijemo icyo gihe rero ntaba mburira abantu kutazabura kuko uzahabura nyuma akavuga ngo ntitwamubwiye ntabwo yaba turenganyije icyo gihe rero n'ubundi naho nzaba ndi kumwe n'abandi benshi ariko nanjye nzaba ndi guperforminga n'abandi icyo gihe nabwo Denis azaba arimo ubu Denis uri kubaza ameza ate icyo gihe nabwo bazamubona nizere ko
yaba ngewe yaba badukurikiye itariki rwose tutazabura kunyagoza igahera rwose tukwemerere ndetse nawe ukurikiye iFilms TV Rwanda nkuko Dena bivuze munsi ku munsi tuzabana na Kora Sample kugira ngo tumenye uko bari gutegura iki gitaramo kugeza ku munsi wacyo ndetse na nyuma yacyo feedback atuyibaye Deni nasubiraho ntabwo uzaza passing ago na habura nimudo tumire oya bwari gutubira sebereza ibinyo nimutamubona bwo nako nimutatubona icyo gihe natabatuzanira muzamurenganya tuzaba duhari Deni okay murakoze ubwo turabiteguye Deni toye nk'abasubira inyuma gato ya rutubwiye buryo ki wafashe abakatolika aba professional muri katolika ubahuza n'abarokore mukora ikintu kiryoshye nk'icyo twabonye indirimbo yitwaye bidashobokera abana b'abantu imigambi yawe yego igitekerezo cyaje gute igitekerezo rwo cyagitekereza ubundi cyamaze iminsi ariko nkuko nabikubwiye nyine gukora zino ndirimbo kujya gufata injyana wenda okay aba artists aba producers aba abantu kuva nyine ku ndirimbo bakajya mu isokoro bahita babyumva nakabaye narekuze kera ariko nagiye nanga ubu ngo andi mu hadimo nyinshi ndumva nakora ariko mbananga nkavuga nti ntago napfa kwita nyijyo gutyo hari ubumenyi bundi nkeneye kwiyungura kugira ngo bahashe kumva ko iyo ndirimbo nayigondera inandi mu rero natekereza kuzo siyo nashaka gukora muri make ariko nashaka kuri ndirimbo imeze nkayo ariko kuyigondera mu buryo bwa production mu buryo bwa arrangement nkumva ntago iri kuza neza nda ne yambaza rero aba producers baraza nyine bakajya basa banyereka nyine ibintu binyuranye ama technique uburyo bigenza nyangiranye mbi pratika okay none ndavuga nti ucha gutegura projet none gutegura projet rero nabyo biragora gufata umwanya ngo nihe ndirimbo nshura gukora ikazamara igihe kinini mu mitwe y'abantu indirimbo nshura kuzakora ntizasaze indirimbo umuntu wese azumva akumva ahita ayi replaying eh ari umuntu amagaje ndavuga ati ndirimbo yabanye ikiyo bya bwenge igiye kungira yabanye ikiyo bya bwenge nta kintu ngikora yigize umunebwe birangiye ari nta kintu ngikora ndayumva nkujya nkayisubizamo gutyo so ubwo rero icyo kintu cyo kuba ngo nikore gutya cyo kintu cyantindije ndagenda uvuga nti injyana ushobora kuyibona urumva ishandirimbo injyana yacyo ushobora kumva ari injyana yisekira ushano no kuyumva ari gukumva indirimbo y'ubuhinda iri gospel kandi uburyo twaririmbye bari aba artist bose barimo hariya nabwo ntago ari buri mu artist wari kubaje kuririmba amamvu nundi ubona ari aba professionals agiye ndeba abaririmbye nyine babahanga ni wumva neza muri indirimbo buri murimbyi wese nanjye ndimo nujya kureba indirimbo yaririmbyemo ukajya muri hariya uzasanga hano bihuriye uburyo yarimbye wese hariya uzumva ari mushyashya kandi byo nabwiraga nyine abantu bavuga bati bro ibi tuntu duhana isaba ariko ikintu dukunda cyane ni kubura ikintu buri munsi udahaye kibari ikintu gishyashya wenda uyumvishe nabwiye nti tugiye kuri imboko ya ni gospel ariko nashaka ko uburyo tujye kwivanga n'injyana ya kirokore dufitemo barakore nabwe barakore mwe rero bavandimwe bene data mugiye kurimba ariko mushyemo n'akantu kiwacu ni katolika turahanye haza hano turirimba abantu hano niba ari imigambi yawe singi aho kujya mvuge imigambi yawe singi uko ako kantu sibyo uryo ukata habikuza mana ya Abrahamu sibyo utwo tuntu twose ugenda ushyiramo cyaso wendera bi nka Salome na Roberto uburyo kari agace kabo bagakoze igiye kureba nyine uburyo ba Salome na Roberto bari bari hariya ubabona ukwabo hajya kuza Bright ukayibona ukwabo n'abandi baritese nyine uko bagenda bazamo ikintu iyo arrangement yaranguye nyine cyane kujya nyitekerezeho mbashe nyine kubona uko byakagombye noneho bigoranye rero kujya ngo nongere nkore indi nkiriya bizangura byo si nubwo mpora mbitegeje ko ndi gushaka ikintu nzakura kinyonye na hariya ariko wenda maybe nzajya kubona mbona biraje ikiza cyawe nuko ari wowe uri kwiha umukoro ubwo bivuze ngo nundi uzabasha kuba wawuhigura okay nzahugira wenda bajya kuri kubona n'ejo birakunze buri munsi nyine ngenda mbitekereza iyo ngiye wenda gukora projet guhimba se
nge nabitekereza buri munsi nako vuga ngo ngiye guhimidirimbo gese zasoko ya ndavuga nti nzahimidirimbo zo gutya nkagira nyishaka nuko namara kumva ko ide general imaze kuza none basi nkicara atangira kwandika indirimbo ariko mfite structure deni nakubaza ngo muri kiliziya ya gatolika tuzi ko harimo abahanzi benshi bazi kuririmba gutoranya abantu ba professional wagendeye kuki cyangwa se none byanagufashe igihe kingana gute byarangoye nabyo kuko n'ubundi benshi n'ubundi benshi nabwo nabahanga cyane sibera bonyine abenshi n'amahanga kandi munsi ku munsi ari muhanzi mushyashya okay nakomeje ubundi kuba harimo abarenga bariya ariko none kuko nashaka ko numva indirimbo ifite minota 7 irumvira 7 arabagomba nyine kuzo bagafitingamo abarumwa rero naka ugomba kwirimitaho hanyuma iki nanone ijya kurishihera ku rugo uni barabonye neza harimo no yitangira no muri kuri sample arimo nawo muri bright akamo nabo nabo ba arebo nagenze abana mu ndahandi wenda kwande bumva nka ba wenda kejo buri kejo uri ya kejo guitar no mwarimo wangishije yarangishije solfège muri petit seminaire yanagisha gucanga akoro game minere ariko akaba numuntu muhanga sibyo numwe muhanga iki gihugu gifite umva we noneho ararenze nyine urumva umukatolika ariko ubusanzwe akora umuziki uri sekira kandi uburyo bikora biri ku rwego rwo hejuru uburyo acuranga gitari akacuranga gitari isanzwe akabigira classique n'ubuhanga none n'abara bose bagiye bazamo nyine agiye mvuga nti hano ashobora kuzamo nde areba nyine indirimbo umuntu ushobora gufite ingano hano ni Christelle wenda hano ashobora kuhita hazamo kejo hariba Bright ntago yuzo ku ntago iri bupfa guhitiza ngigemo Bright amajwi yabo ndayaza ahita avuga nuko yobaga Gustave uraza kuzugwemo gutya Fabrice wowe nujyamo umve nka niyo nkuru ujya kujyamo uburyo twe twatatse twese ubutwava ngoma iyi migambi cyangwa se hapi kuzo sibyo zambaraga iyo utamba hafi murengezi mbanaramanutse ngikuzimu wemeye kuzakundwanirira utwo tuntu twose ugenda ushyira mu ntagaru ntabwo ubundi ntabwo twe n'ibintu bisaba ubundi buhanga n'ibintu bisaba umutwe wawe kuzamura hejuru so kuzamura ibyo kuremereza ahubwo kuzamura ubwonko ibitekerezo ukabishyira ruguru hanyuma iyo kapasite ukaba yifitemo ukaririmba izindi njyana so noneho ubona Bright Fabrice uburyo yaguyemo ubundi numva neza ari byo tubivuga ndashaka ngo mesure complete cyangwa se tuvuge contrata abandi twese twagiyemo muri contrata hanyuma niyo nkuru agiye kugwamo ahitagwamo dun ahita ajyana n'intuzo muze mwesabe bya mindi none navugaga bya katolike dusanganywe yahise bikubitamo we ugiye kujya ngo umuntu abantu bavuga ati batwica indirimbo ariko yari yagira imbere akavuta ibyo nashaka ni ibingibi nashaka aho kantu rero nyine uburyo kaguyemo ni akantu keza nyine ntuhavuga ni akurikiro kanaka ntabwo magira icyo ahindura nawe nugwamo ugira icyo uhindura noneho tuvuga urugero nka Fabrice wundi Fabrice Karangwa ijya yahise ajya kurimba muri tenor yarimbye tenor umuntu yizi uburyo yasoje muri tenor ntabwo yigeze asoza muri soprano uko kantu kose uri genda ubihindura imodifiya gutyo n'igihe utuma umuntu yumva indirimbo igakomeza ukamujyana hano ikamujya hano akumvira kumukira igitambo ubwonko ikarangira ateze kwarangira akayitongera akayiriplayinga akongera indirimbo noneho agahita hazamo wa mukobwa ugenda abantu n'umurokore yakaza kubitamo utuntu hirya hino akavuga ati wawu nkuko indirimbo noneho tugeze mu gusoza ni mu twese tujyana mu kavuyo turabyina turirekura iki wakavuga ati ino ndirimbo ifite ukuntu wayiteguye ni indirimbo iryoshye cyane kandi nk'uko bivuga buri wese ku gice cye yibonamo haba umurokore haba buri wese buri gice cyose uko nagitekereza nagiye mbona umuntu ushaka kuza akagifitingamo so ubwo naringize ntabwo nitsubanuye neza mvuga ati wagende kuki nagende nyine ku uburyo indirimbo yari yaranje nagiye uwi ngo ashaka kugwamo gutya ashaka kugwa kano gace ni ngo ushaka kugwamo ntabwo buri wese nagiye mvuga nti yewe kanaka ngo inupfe kurimba oya nabanzaga nkavuga nti kano gace right mwakagamo ahita nkagira gutya nkavuga nti kano gace kajo wakagwamo nkavuga nti kano gace bikunda kumva Salome na Roberto kano gace mugende mukajyemo mugakore gutyo iyi migambi yawe
imigambi ya singi y'abantu imika ubuka tujya mu ura muhungu ndura mukobwa ajya kuvuga ati bega abana biza ukona ni ibintu byiza cyane ni ibintu rwose byari biryoshye cyane kandi binagaragara ko amungani byakozwe n'aba profession nagaye no mwakiniye ne ntagari ibintu byatuguye nyine kuko bazatwa naririmba akavuga ati ugiye kugenda nkunda planes nka project twakoreyeho mbere bavuga tukize n'igihe cyukizemo nyine baravuga ati siko twumva bitari kuryo hatari ko numva bitari saba uzongera utubwiye tugaruke ntabwo nti ko twagenda tubihuza tugiye kugenda tubyubaka kudahina tubihuza mu zumbi ikintu zabyari kintu cyiza eh none ubaye n'ikindi wenda nibyo ko nokumva gitari zicuranzemo ari gitari solo na gitari bass umuntu ucuranze gitari solo nawe no naga mu Catholic ni no mu gitariste ucurangira abantu ba James na Daniela bano nabo ndakekana n'abarokore urumva ko habaye ikintu cyo guhuza ibintu binyuranye hanyuma mu basiste nawe no murundi mu murundi ari bamuza yakwaye y'abarundi iririmbira hari akakiri ngire ngo ariko nyina barundi buryo bireko naho arabaza ubona nyine ngiye cyaka icyo kintu yo variété umuntu aze yumve iyo kujye buresa yumva indimbo akumva niye mapana kumva ngindimbo kumva ngo niye bakana kagise nako nafuze ni ino ndirimbo ni indimbo bakaturike n'abarokore nangu cha ko umwe azayiharira abandi nshaka ko buresa zayumva akayiyumvamo akagirie tukaba twanayirwanira Okay ni ibintu byiza cyane rero buri wese yarayikunze nange ndimo kandi byari byagaciro then ikigano cyaryoshye ariko tuma dusa nk'abagana ku musozo reka dusubize deni mu bwana cyangwa se na deni atangira ibintu byose turimo tubona ugezeho byo ku rwego rushimishije ni iki kintu deni ajya yibuka yakoze nk'ikosa na wakiseka mukozo twakoze nk'abana cyatwa karibinjira ikosa nakoze nyiri umwana rero ahemba twagega duhenda tukiye kuzerera dukurura amatwi twayatubona zero ku ishuri cyatuka bakadutuma umubyeyi twarwanye ikosa ni irihe ikosa haka nibuke ikintu yize gukora ikosa rigiye nitsa rero kigeze kugira gutya turabana tujya arabana nyine twahaje kwakona mu kina dushaka kuba boroza aho tinatwe riko tugomba natwikorora aho gukora dusanga ntago twazabona hano tuvana inka aho aho tari ko rero niko tujye gushaka ahantu natwe ducirira imbwa harano aho ari imbwa ari yabwaguye tugenda tujya kwibibwana buriye ifite ibwana wese umwana agenda gifata ikibwana kiba kijyana tugenda twagiye mu murima w'ibishyimbo murimo wose bishimbo byarimaze nk'ukwezi ubona nyine byarimo bitangiye kuzana umushogoro wawe turagenda byose dushyira hasi ngo tugiye kubakamo inzongo z'imbwa umurimo wose tubishyira hasi inkoni zatubona nyine inkoni zatubonye bavuga ati si n'iki n'iki ibwana se muzabitungisha iki ibwana twabona ko tubitunga ntabwo tubishoboye twari abana nshaka ko disi wanamba bazavuga ikigwana cyanjye barakijyanye numva ndara nawe byatari nyine numva birambabaje ariko nyine ndamaze gukura ndavuga ndetse n'undi koko twari turi mu biki nyine hari ibintu ubona nakoze ikora ntabwo byari gushoboka twagiye tukajya ducukura ngo tujye kuzicukurira umwobo hano twa ntabwo bikunze urimo ukuntu uba umeze intabire ukajya hano ugacukura bikanga ukajya hano ugacukura muri mose turawumara ibikimutemara n'insina twari twazikiza hasi za inyamunyo zari zagiye hasi izahagura mishereza zageze hasi twagenda ducukura bikanga tugacukura insina ikajya hasi ariko tukumva twakomeza twumva turacyabishaka makunye mitegeza nyine havuga nsha kwera abana bari abana koko ni ibintu bisekeje cyane noneho katurebe deni muri kariyeri ari ikintu gikunda kuvugwa cyane nda nubwo kenshi kigaruka ku bantu muri sekira kavuga ngo umu producer yameraniye indirimbo yange maze amezi atatu iki kibazo kijya kiba kuri deni abakora ikosa ryo kuvuga ngo uno muntu dufitanye ikibazo cy'uko a projet yatinze projet ntabwo najya kubeshya ngo ntabwo ujye ntindana projet ariko ngiye ikintu kimbangamira no gutindana projet impamvu bimbangamira nimwe ikintu bimbangamira ni uko iyo nkoze projet wenda nkayitindana bishobora gutuma
idenari nyifiteho ibarose kurumva uyu munsi mvuye muri projecting iyi ngiye muri ngiye icyo gihe ubitekerezo mbijyanye hano iyo nta kuzenda ngo nyirangize rero bituma bishaka kuzatuma imbivangavanga kumva umuntu wajanga ntago muri service yifuzaga ikindi kibanda cyakimbaho ari kunume ndawo kurora umuntu projecte ukayikora ikanajya akaga nyine kuzo kuyifata nyina nyanye gitirana ku bwanje nta muntu numwe ubigeze akena projecte ngo nyimwima ahubwo ngebe ntuyabwo mfite projecte nyinshi bibenda zige zitinda turuko ari nyose nyimbwo ruko abana vuga toke wabuze kipinze tuzaza kuzireba igihe bidani nitubona umwanya ngavuga ntoke mwege muyishime none nyibike kujya numve ko ibitse nta kibazo wenda bakabikunda hajya n'utabikunda okay hari umuntu twigeze jo ndi ku nyize kumukora projecte nyine nayo burabirambaza ko nabwira ntoke ntacyo tuzongera tuyikure twari ko zero noho ntiyabona uburyo ngira kuza kuyireba hashira nk'amezi nk'atandatu none icyo gihe kwa kundi urabizi hari gihe disk igira ikibazo disk igize ikibazo ro nchaka indi basi biragiye birahiye nuko ndavuga nti wihangana nyine byaramugoye nangi numva birambabaje nuko ntago yari hafi none abaririmbyi nabone nabo yagiye ashaka abaririmbyi banyuranye umva kongiye kuza kubahuza ikintu kigoye numva nyine numva nangi birambabaje ya ah ni bibazo bibaho icyo ni ikibazo umuntu atashyira kuri den ahubwo ni ikibazo kiba kiri bubeho mu buzima yego ni ikibazo kizo utagitegereje deni mundirimbo maze gukora habizo waririmbyemo cyangwa se izo wakoreye abandi bantu ni ihe ndirimbo ukunda kurusha izindi ikindi mu matabure maze gushushanya tabure ukunda kurusha izindi tabure nda kurusha indi nayikwereka uzo kwikamera zose ndazikunda ariko tabure nda kurusha indi nayo tabure nakoze ntabitekerezaga n'izindi zose ndazikunda ariko nayo ni byo nyine sinzi nyine ni tabure nayirebye bona nyine bona nziza tu nyine nyine byo mitamera nkuriyo nyereba nyine nkaita nikiyo kandi ni bintu nashushanyije gutyo kwa kuno nyine uri gushushanya uri kwimagine ahantu bakubita iki ngiki none nyire byo bona nchashye okay you need to have bona ngumbwiye wenda uguza kwibona aza kwireba turayereka abantu badukurikiye ikindi indirimbo nkunda rero yo kare nigeze no gushaka kubivugaho nunde ari tige kuzakuza gukimbazaho nari mbizi rwose turamenyeranye ntago ndabizi ntago ari kuduga Denis ubungu ari anyine agenda zamuka hari byinshi agenda yunguka hari byinshi akunda hari byinshi yifuza kuzamenya hari bike yamenye ariko hari ibindi byinshi yifuza kuzamenya muri ibyo bike namenye rero kandi nifuza none kuzagura harimo injyana ya waltz ni injyana akenshi y'abanyaburayi Waltz injyana iri classic ibyo bavuze ndi muri classic arajya abantu benshi kukunda kumva ndi muri classic ndi muri kumanota bwo muziki classic ni ndirimbo igenewe abantu bari class bari kuri muri hejuru mvuga soko ari hejuru nda kuryo bw'amafaranga ni hejuru muri cyo imitekereze uburyo bw'imyumvire classic ni ndirimbo umuntu atuza kumva ni ndirimbo ibikoze ku buryo bwa gihanga nkuko nabwo nyine niba tugiye kwarangira ndirimbo ukamara umwaka uri kwarangira ndirimbo ikazasohoka ari umunota umwe cyangwa iminota ibiri urumva umwaka wose ukubiye umunota ibiri none ari amunota bisaba mwacuranga iki ngiki agira gutya gutya ngo twirwe akenda gusara ugutuza bagira hagatugatuza mu rukumva umurimo zo n'umuyaga wajya mu kanyu kwatsi keza zikeza kugira n'ubwoba wagira mu kanyu kumva ntimarishe gisirikare moso njyo do sibyo noneho utwo tuntu twose sibyo naimba nkuvuga classic sibyo kuba ari class ikorwa n'abari class kuyumva n'abari class nabwo ba classic ntabwo ibintu zupfa kuyumva yarabo ushaka kugira kuvuga ati vanamo ariko ubundi akenshi uzarebe mu birori by'abantu bakomeye nizo bakina mu birori ahantu uzumva hose hose akomeye okay n'amayimune y'ibihugu yose abari classic nta imune n'imwe y'igihugu na kimwe atari classic imune ya Champions League ni classic ya English Premier League ni classic amantu za soundtracks y'ama movie yose ni ama classic ni classic nyine icyo kintu cyose kiri hejuru ni classic so nari just kuvuga kuri Waltz rero ni injyana yo iri classic ni imwe muri parties za izo style classic Waltz rero nuzare ama filme kwagiye kubona kuko akunda ubona wenda abantu bakomeye abayobozi bari kubyina zirangwatira ababyina kuriya bitonze buruheshe irani yo Waltz rero kuyibyina ugomba kuwambaye ikote
wambaye ikanzu mwitaratse gomba kuba uwikubise nyine usa neza uri klase nyine tu n'urugijyana kandi ugomba kujyana umuntu uri klase ngiyo rero injyana kugeza ngo Denis wenda ari kujyamo indirimbo rero zose nahimye indirimbo nkunda kanashimishije niyo ndimbo yitwa London Waltz indirimbo ya London Waltz nari impimbye giza amahirwe igenda neza n'ukushuko uko nabitekezaga iririmbwa na korali nkunda kandi rimba neza ku buryo ntatekerezaga iyo ndimbo yo nyumvishe ubu ngubu nge ntago njye numva kare yange nigeze no gushaka ko giye gusoka nigeze kuba ndi kuyumva nyine ngiye ngunda kumva nkarira tu karira neza bitewe n'iyo kuririmba ndarira ikintu gikunda kuniza nyine ari yubagiza ngo ta la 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 ta la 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 ta na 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 uburyo munda kucangwa aho inyuma uko niho bari kumva nyine mbanange mbameze nkuri muri icyo ki mbane nk'iyo muyo nyanja aho amajwi muri kubyumva neza byose umva natwe umva nageze handi hano none nagi kugumura amaso nkumva narize nkabona amaso amare yamanutse no uburyo arutubura Alton ijwi nkunda nako ntago ndi nkunda kuririmba sinanaririmba nageze kuririmba cyandi mu wa kabiri numva arabikimita ndivamo Alton nkunda rero iyo menda yagize maherwe igahimbwa cyangwa sikandikwa n'umuntu w'umuhanga nabikarimbwa n'abahanga Alton nkundi nibwo buryohe niyo itanga iki nakita ni igindi kuzuza akor ikaryoshya harmony arutura ngo arguntadala ari kuntu bakujyana la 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 na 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 ta na na ta none ubwo mitene buka n'uburyo abaririmbyi baje bakayirikodinga none nabitekereza gutyo tutari kumwe hano umva baracyari nkumva netabwira ndi kumwagarutse mu kunya mu karirimba umudirimbi rantwaje none uburyo twagiye kwishutinga twagiye kubyina bira bintu ari ubwa mbere tubyitubyinye nitwari tubizi nta mwana ubwa dufite aho kutwigisha kwagiye twese tujya kwigura kuri YouTube turashakisha biratugora tugize muri gato tumutari bikoze izo mvune zose rero ndi kuzitekereza natwe gutyo mita ntekereza rwose umunsi umwe twaririmbye isi yose yahuruye umva abantu bose ari kwa press ya bameze barya umva nyine nko mu ijuru nye twageze none ukindi kinci cyancimije muri Score Awards injyana nkunda uryo twahebye nyitwa igwamo neza na message irimo ubuzima niyo mpano ubuzima nyine ubuzima uko wameze kose ubugomba kuba agaciro kuko nta mpano niyo twize kuvuga ngo mpano nta mpano impano nzi mfite niyo ubuzima niyo nyine nzi mfite kuko ufite ubuzima ushobora gutekereza ushobora kugira icyo ukora ushobora kugira icyo ugeraho ushobora kugira icyo wirinda ushobora kugira icyo undi muntu ushobora kugira ushimisha niyo wagira ubabazo ushobora kugira uburyo bwo kujya gutegwa bwo kumwicuza iyo udafite ubuzima rero nko akuntu ushobora kubona yarakoze inkosa akabona agiye kuva mu buzima ariko ataragicuza icyo gihe niba utangiye gutegereza ku buzima cyangwa se ndi ugize nk'ahantu ukavuga uti ndarwaye meze nabi icyo utavuga uti ubuzima koko ni impano ikomeye icyo gihe njya kugira icyo gihe njya gutekereza iyo ide hari story y'umuntu nari nzi umuntu ni ibintu biriye ntabwo ari nahimbye yari yamereye nabi ariko afite ubwoba bwo kuba yava mu buzima noneho aranyirikira arambwira numva binkozeho ariko nabwira nti wituza ndavuga nti wowe senga Imana yawe uyibwire izakumvaho muri uzakira noneho nyine ngira ubwo wanyine no mpita nishya mu kigo cye ndavuga nti se nkanjye de ni urangaha habaye hari igihe ntagifite amahirwe kubaho byagenda bite ndavuga nti ninde utazi agaciro k'ubuzima kariyo mpande usumba izindi zose ndavuga nti niba ubasha kugenda niba uhumeka niba ubasha kubyina niba ubasha hari umuntu avuga ati gihe Imana yaranyanze ngo niba ubasha no kuvuga ukavuga ibyo bintu cyakubitekereza ufite impano y'ubuzima wo gushima Imana none warahandi gira hagati ubuzima bwacu muri nibugufi cyane tubukoreshe neza tudahomba mu kubaho kwawe mugenzi gerageza ubi byishimo by'abandi sibyo ukoho kwawe ukomeze kose ufite ubuzima bukeya bugufi ye cyangwa ukubashije gerageza umuntu kugeza imbere akuba imbere yishimye hari umuntu kera wari inshuti yanjye simvuze yari umukobwa cyangwa umuhungu twari tuganira avuga nti izimbi cyako nako yari girlfriend wanjye mu minsi yashize kwa kundi nyine byakira byo muri secondaire none tujye tuganira campus Denis ku minshuti yanjye ni cyo wambwira mvuga nti rero ikintu nge nyine mba numva ngiye cyiza buriya uzarana ibyishimo by'undi muntu wowe nushaka uzagende ubabare
nusha kuzagende upfafana ariko byibuze muri wowe azasubira kimubyishimo by'abantu aho kugira ngo uzumva profit abandi ngo bishime basigare nabi ubu uzasigare nabi abandi bishime umusha kuzaruzinge buri kintu cyose utunze ibyo warutunze byose bigende ariko abantu ugira gute ubahe byishimo kuko nubundi neza byanga bikunza uzayisanga imbere iyo muzu ushaka icyo kibaye gutyo ubikora umutima mwiza imana ntago yakubana mwaho nga iyo neza uyisanga imbere so ubwo rero ubwo nayo mbandi kuvuga ku iyo ndirimbo Rwandan Waltz none kwita Rwandan Waltz ni indirimbo ya mbere yo mu Rwanda yari ije Waltz kugahigo rero nange nembaje kugira nabandi baririmbyi ntago ntari kuvuga kwidi Rwandan Waltz Rwandan Waltz none ikindi no hanze umuntu uzajya hanze akahita abona Rwandan Waltz zahita avuga ati mu Rwanda Waltz bazibyina gute bazirimba gute azahita azakureba n'izindi zose nzakora wende zaba zifite andi mazina ariko iyi iri Rwandan Waltz kuko niyo Waltz ya mbere yaje mu Rwanda Deni ino ndirimbo tuyivuzeho nzi ko hari abayizi hari n'abatayizi uteye amatsiko umuntu wayihimbye nk'umuntu wayikoze turirimbireho byibura agace gatoya cyane cyane mu duce ukundamo agace nkunda ka mbere nibugenda nibuhumeka nibutekereza nibubahasha kuvuga niburirimba nibucuranga niba wivuga nibubahasha kubyina shima imana yawe yabiguhaye noneho koresha impano wawe usingizwe yaguhanze ubuzima yaguhaye niyo mana iruta izindi byina tamba seka noneho icyo gihe nemve muri byanjye ugiye utanga iriya message ko bitajya mu kintu byonda cya entertainment noneho byina tamba seka sibyo noneho icyo gihe icyo gihe ngo nahageze nshaka kumena nkuri kubwira wa muntu warambwira story cyangwa utabwira ko nubwo wende ubabaye ariko byina byageze nubwo wabaye ariko seka sibyo akantu smiling agasmile kuri maso yawe byina tamba seka curanga ririmba hanika byina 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 ushe mima na yacitanga ubuzima sibyo nubwo byose byabaye nubwo wabaye nubwo utishimye ariko byina tamba seka ushime iyo mana yacitanga ubuzima ubundi noneho katazo talalana kigeno utangira ibyine kuko useke ubugira mu tuntu nyine turaho ngaho tuzagize na meaning dufite byaso kugira ngo uruhure mutwe talalana talalana mwese hamwe museto byine muse kigeno udi kubwira abantu bandi barafunga ya ku gace rukara kana akandi nkunda nyine kakanda kubwiye nyine mu buzima bwacu muri isi nibugufi cyane yewe yewe nibuto talalalalala tubukoreshe neza neza tudahomba kose ubuzima bwacu ni bugufi cyane nubwo nubaye imyaka 20 30 50 umve ko ari igihe kirekire ahubwo burya nkuko tubivuga ku mana iminsi igihumba bari umunsi umwe uziko nyine ari igihe umuntu ashaka kuvuga uti ushaka kumfite wenda projet z'imyaka 20 avuga nenda myaka 20 ngomba kuzaba wenda turi niba ni Deni ngo kuzamfite na company ya mbere ya ma studios ashoboka ya audio video gushushanya imivugo wenda gupaintinga kubumba domaine yose ya art sibyo mu myaka 20 nkaye baragurutse nkumva koko niza iyo ku rwose myaka 20 nyifite twibagize ku buzima bwacu ntago umunzi ko nejo zahageza sinzi kaje muri zahage icyo gihe ntabwo nakagombye ugutekereza cyane ngo ntekereke ni byiza gutekereza kure kugira ngo wende natere imbere ariko ntabwo bakirengeje ko buri kanya kose ufite ubuzima bwacu bute ku isi ni buto cyane umunota wose ufite ubukoreshe neza isagonda ufite urikoreshe neza amasagonda abiri yakoreshe neza ubuzima dufite ni bugufi cyane none navuga yewe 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 ni buto nibutoya bukoreshe neza rero udahomba mu kuho kwawe ugerageze kuba ibyishimo by'undi muntu icyo byagusaba cyose ugerageze Imana ntabwo izagukura mwaho ngaho deni ikiganiro cyari kiryoshye cyane rwose nyemera tugisoreza ahangaha
Mbega ikiganiro cyagoze cyari cyiza rwose turaganira kurusha n'ubushize. Tunabwira abantu ko ikiganiro cy'ubutaha noneho tuzibanda kuri painting. Ya ubutaha uzambwire rwose usange nambaye igisurubeti uzaze painting turi kureba tuzashaka igishushanyo runaka tugikore cyose nuko tukivugaho. Reka rero dushimire Deni rwose ku bw'umwanya we waduhaye ku kiganiro cyiza tugiranye. Nubwo atari uyu munsi gusa ateneje gusa tuzakomeza kubigirana, ariko wakoze cyane. Oh Pasi, nanjye nagomba gushima rwose ku mwanya wawe kubaje tukaganira. Ndagushimiye cyane kandi nongera no gusuza abakunzi ba iFilms TV. Mwahisamo neza kandi abatarakora subscribe nabo bayikore, kugira ngo ndakeka hari byinshi byiza ubu duteguriye. Ibyo byiza byose rero atazagira uvuga ngo byaramucitse. Ndabashimiye cyane Pasi. Ku bakunzi ba Deni, platform Deni akoresha ndetse na Simple, kuko urumva na Simple ibarizwamo urayivugira inshuro nyinshi, abantu bakeneye ibihangano byanyu babikurahe? Bakeneye ibihangano byanjye rero ngebe ni Denis, wandika Denis DENYS da e na ya sa noneho art a ra ta ubwo ni da e na ya sa ugashyiramo espace noneho a ra ta Denis Art cyangwa se Deni Art. No kuri Instagram nayo niyo ngiye nkoresha. Hanyuma kora Saint Paul, yo ni kora Saint Paul n'umundi kora Saint Paul Kicukiro. Kora Saint Paul byo byose kugeza ubu ngubu numva imaze gutera imbere cyane. Niyo akaniko ngo kora Saint Paul ibintu byose bihita bizu uhita ubona kora Saint Paul Kicukiro. Deni, wakoze cyane kwitabira ubutumire bwacu. Pasi, nawe mwakoze cyane kuntumira. Tugiye gusoza rero uturirimbira kamwe mu ndirimbo uri buze kuduhitiramo. Gusa mbere ka dusabe abantu bose badukurikiye kutaducika badakanze subscribe. Ni wo mwanya wanyu wo gukanda subscribe kugira ngo uyikomeza urebe ibiganiro bitandukanye tugenda tubakorera. Nk'uko mu gutangira twabivuzeho ndetse na Deni akaba bigarutseho, menya ko impano ya mbere ufite ni ubuzima. Nicyo gishoro, gerageza kugikoresha neza kugira ngo ejo n'ejo utazicuza, ahubwo cya kintu waharaniye ukigereho kandi numve ko ufite igihe kirekire imbere. Ahubwo koresha uyu munsi, koresha igihe cyawe neza. Iyi ni iFilms TV Rwanda, njyewe ndi Pacifique Ishimwe, tukaba turi kumwe n'icyamamare n'umuntu ukomeye cyane Deni. Denis, yeah, okay, murakoze cyane. Deni ni ugiye kudusoreza, agiye kuduhitiramo indirimbo ashaka aturirimbire. Mikroni yawe. Okay, mikroni yanjye, ngiye kubarimbira indirimbo. Pasi, so ntabwo nsaba indirimbo we ko ari njye wakomeza guhitamo. Bagusabe indirimbo ugiye kuturirimbira. Buriya rero Deni, mu ndirimbo zawe hari indirimbo njya nicara zitajya zimva mu mutwe, ni indirimbo ebyiri uraza kuduhitiramo imwe. Hari indirimbo ya mbere yitwa Niwe Gisubizo, hakaba n'indi ndirimbo yitwa Ndinda Ishyari. Muri izo ndirimbo uko ari ebyiri duhitiremo iyo ushaka. Akunda abantu, nashaka ko tubabara. Niwe mubyeyi w'imfubyi zose, akaba umugabo w'abapfakazi. Niwe gisubizo cy'ibibazo umuntu wese atabasha gusubiza. Niwe gisubizo cy'ibibazo umuntu wese atabasha gusubiza. Iyo nyuza aho bavuga bagezweho bigikundiro, nibankira imbere ngo bambone kandi bandate, ngenda babara ishyari rikanyicaho kubiharanira ngo nanjye nzabigereho. Ndinda ishyari Mana nziza, umpa ishyaka wowe Mana ya nkiza ishyari, undinde kwikuza, umpa imbaraga zo guca bugufi.
mugufi